umusambi kuvuganagiza igihombo kinini cyane kubura umuvandimwe ku yindi side yari nk'umubyeyi muri uru ruganda yangiraga inama kenshi wibuka yuko nigeze no kujya mu itsinda yigeze ku gushinga yego Afgang nawe nyuma ya Stone Church yari asa nkawe yatandukanye nawe ya yifashishije n'abandi urumva dufitanye byinshi na rayi we yahansuye mu rugo ni umuntu nyine mu buzima bwa buri munsi twabanye ni n'umuntu wigeze kunyishyurira indirimbo imwe amashusho so urumva rero ni umuntu ntabwo nabona ibyo namushimira kuko ntabwo hari basi nibura ngo abyumve ariko nzamusabira imigisha ku Mana basize kandi nanjye nzagerageza kubaba hafi yego wenda mpereye kuri icyo ngicyo navuze uti nzagerageza kubaba hafi uri umuraperi n'ubundi uri mu kivi n'ubundi nawe yatangije kimwe n'abandi bahari bakomeje gukora hip hop ni iki wavuga wenda ku bijyanye nuko abantu bagomba kumufata urumva abantu benshi barapropose bati habeho wenda umuhanda witirirwa Jay Polly habeho stati wowe nkawe nka propose yawe nk'umuraperi nk'umuntu uri muri iyo nuzi urumva ari iki propose kugira ngo kikorwe mu by'ukuri Jay Polly ni izina niyo wagira gute ryakwibagirana ntabwo ryakwibagirana ariko nanone wenda uruganda rw'umuziki twari turimo numvaga koko haramutse habayeho nk'umuhanda witwa Jay Polly cyangwa se nka karitsiye yitwa Jay Polly yego byaba ari byiza ariko nanone ku yindi side nanone ntakifuje ko nka Batuyisenge bari mu rugaga rukuriye umuziki yego hari inkunga batanga ifatika kose ni umuntu wakoze ibintu byinshi kugira ngo uyu muziki ugere hano ntekereje ko nka minisiteri yagira icyo ikora nibura abana be nabo bakavuga ati izina papa yubatse hari icyo ryakamaze yego yego abana bakeneye mu mashuri kwishyurirwa ni ibintu byinshi mu buzima by'ibanze ariko icya mbere ni uburyo bufatika bwabaho bwo bwagaragariza yuko abantu kuko niba ari icyo umuntu yakoze kikaba cyagirira n'akamaro n'umuryango afite izo bagore babiri n'abana babiri ya wenda dusoza Kalifani kugira ngo ukomeze na gahunda zindi n'ubundi zirimo izo guherekeza umuvandimwe namenye amakuru ko rumwe mu bantu babashije kugera ku kiriyo aho kikubera wenda sinzi uko watubwira nk'umuntu wenda ukurikiye utarabasha kwifatanya n'abandi watubwira situation ihari donc ari wo Sharifa tuvuga w'umudamu ya kera arahari Fifisa araboneka n'abandi wenda so nk'uduha situation iri kuri tere mbese nk'umuntu wahageze niba bitakugoye ya ikintu kimwe wenda navuga iminsi yose ibiri maze kujyayo nta munsi ndasiba kuko nanjye atasibaga kumaje umagira inama ntabwo naburayo n'umunsi n'umwe yego yego ni ukuvuga ngo umuntu bita Maurice ubu ni nawe usigaye ariwe mubyeyi mukuru niwe muntu byose biri ku mutwe Maurice namushimira pe Jay Polly yagize umuvandimwe mwiza usibye no kuba yarabaye umuvandimwe ameze nk'umubyeyi we yego yego nabona ukunda no kubimwita cyane ku makomenti urumva ririya zina yitwa Uncle Maurice n'ubundi ni umuhanko kabisa nanjye ni umuntu narebye buri kintu navuga hari igihe umuntu akora ikintu bikarenga ko ari ikintu yari ashinzwe ukabona nyine n'umutima we wose ibintu byose niwe biriho ndatekereza rero umuntu utarahagera nanone nawe ntiyavuga ngo uyu muntu arankunda niba ataranahagera sinakora byagira akamaro mu buzima bw'abana ba Jay Polly yego Kalifani reka tugushimire rero urakoze ku bw'akanya uduhaye ubwo mukomeze izo gahunda numvise ngo hari indirimbo yo kumuherekeza sinzi niba ariyo urimo wenda niba tunasoza ukatubwira kuri gahunda niba hari amakuru ufite yimbitse ku bijyanye no guherekeza umuvandimwe n'icyo wenda umuntu ashobora kuba yakora nabonye hari GoFundMe hari n'ubundi buryo abantu bari kugenda bavuga ese uburyo bwa nyabwo wenda wowe k'umuntu wahuye na Maurice ni ubuhe tugasoza ndatekereza wenda hari umuntu utazi Maurice ariko Uncle Maurice
uciye kuri IG yagwa nimero cyangwa se nago byagura kumenyekana ko byo fundraising iri gukorwa ni Maurice ni ubwo butumwa bugomba gushikiriza niwe byose biriho umva rero nubu ngubu ibintu ndimo ni ugukora iyo ndirimbo iri buherekeza umuvandimwe harimo ba Soshomura harimo ba Pika harimo abantu benshi bagiye bagiye babana na Jay Polly na ba Marina na ba Mico the Best urumva ni ibintu byiza cyane ubu turi mu mashusho turarangiza iyo ndirimbo nibura izaherekeza umuvandimwe kuko natwe yaduhaye support muri uru rugamba yego Kalifano urakoze cyane ku mwanya wawe yes ngira ngo byose ni ikinyarwanda byo umugenzi wacu umuvandimwe inshuti magara umuraperi mugenzi wa nyakwigendera tuyishime Joshua uzwi nka wamenyekanye cyangwa se wamamaye nka Jay Polly ngira ngo arabisobanuye na byinshi byo kuvuga igihari cyo nuko wenda mbaye nkubahaho update ariko wenda byinshi mwamaze kubimenya gahunda yo gusezera kuri Jay Polly iteganyijwe ko kuva ku isaha 4 ku munsi w'ejo tariki 5 nzeri 2021 kugeza saa sita azaba igikorwa cyo gufata umurambo mu bitaro bya Kacyiru murabizi ko wavanywe ku Muhima ukajyanwa Kacyiru mu rwego rwo gukorerwa autopsy cyangwa se gusuzumwa kugira ngo baharebwe neza icyo yaba yazize hanyuma ngira ngo uko mubibona rero kuri program kuva saa sita kugeza saa munani no gusezera ndetse no gusenga mu rugo aho yaratuye nyine Kibagabaga hanyuma saa 8 kugera saa 10 gushyingura mu irimbi rya Rusororo hanyuma saa 10 kugera saa 11 akabaho igikorwa cyo gukaraba ngira ngo ni itangazo ryashyizwe hanze na mukuru we bumvise ko Kalifani nawe akomojeho ngira ngo ni n'uburyo bwiza dukoze bwo gucurujijo kubera ko nabonye hari inkuru nyinshi n'uburyo nibiri kuvugwa bamwe bavuga bati gufasha Jay Polly ni gutya abandi ni gutya abandi ni gutya ariko urumva ko ugiye kuri Instagram ya Uwera Maurice yitwa Uncle Maurice ushobora kuba ariho honyine wamenyera amakuru ku bijyanye no gusezera nyakwigendera tuyishime Joshua wamenyekanye nka Jay Polly ngira ngo nta byinshi byo kuvuga kuri Jay Polly uretse kuba twakomeza nyine ku kumwifuriza gutura heza kuruhukira mu mahoro n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye ariko turamwifuriza ibyiza Jay Polly yabaniye abaraperi bagenzi be uwo ni Kalifani nk'umwe mu bo twaganiriye wumvise ibyo atangaje ati yananyishyuriye studio ngo nk'umuhanzi wari waragize amahirwe yo kubona opportunity yo kuzamuka mbere y'abandi ariko nabivuga hari benshi yafashije warimo n'uwo Kalifani murabizi bwo yakoraga Tuff Gang itaramaze igihe kinini cyane murabizi ko yari irimo uyu Kalifani ndetse n'uwitwa Romeo the rapper n'abandi bagiye batandukanye ariko akavuga ati ababana ni bikorwa bigiye bitandukanye Jay Polly yagaragaramo ariko mu rwego rwo kugira ngo nubundi akomeze wa mubano we kugira ngo wabyumvise ko abahanzi barasaba federation ko hari ikintu yakora ubwo wenda nawe ushobora kujya muri comment ugatanga igitekerezo cyo kucyakorwa Kalifani namubajije kandi ku bijyanye n'iki kintu cyo kuba hari icyo bakorera Jay Polly ku bijyanye no kuba bamushyiriraho urwibutso azajya yibukirwaho ibyo yasubije mwabyumvise ko nawe ni icyifuzo afite ku mutima ariko ati twe nk'abahanzi turi gukora indirimbo ndetse turi no kwishutinga mu rwego rwo guherekeza umuvandimwe Jay Polly hanyuma byinshi gahunda ni iyo ngiyo bwo wenda reka ku munsi w'ejo tuzahababere nka Jaras Official nka Flash Network muri rusange ibyo kumenya muzabimenya kandi twizeye neza ko Imana ikomeje kumutuza
aheza. Ubwo mukomeze kwihangana abakunze hip hop ya Jay Polly, abakunze Jay Polly byihariye, dukomeze kwihangana kandi dukomeze kumenya ko ibikorwa bye ntaho bigiye, aragiye nk'umuntu mu buryo bw'umubiri, ariko Jay Polly azahoraho, Jay Polly azahora mu mitima y'abanyarwanda. Nibyo ngibyo rero, nta bindi navuga ntinda kuri no nkuru, ahubwo dukomeze kwihangana kandi dushimire umuvandimwe Khalfan wemeye kutuganiriza, ni umwe mu bantu ba hafi b'uyu Jay Polly, banyakwigendera Jay Polly. Byari ngombwa rero ko tumuganiriza nk'umuraperi, tukunumva iyo mpumeko yawo uko bimeze, n'icyo batekereza ku rupfu rw'umuvandimwe. Reka mbashimire, mbifurize kugira ibihe byiza, mwakoze kubana natwe, nawe ubutaha mukomeze kwihangana. Ngira ngo wenda ntarasoza, muraza kureba link aho ngaho hasi, ni uburyo bufasha Jay Polly GoFundMe yashyizweho na mukuru we, asa nkaho ari wihagarariye, Uwera Maurice cyangwa se Uncle Maurice. Ubwo nyaboneka, niba wifuza kugira icyo ukora, niba wifuza kugira ifasha Jay Polly, ugenda udakanze kuri iyo GoFundMe. Mwakoze.